Le ponía su música, Nkamucurangira imiziki ye, ponía, nkisiga parufe yakundaga nkayimushyira ku zuru ngo ndebe ikakanguka. Le leía sus libros durante horas. Nkamusomera igitabo amasaha n'amasaha. Un día le masturbé y ni se inmutó. Nkanagenda nkafata ubugabo bwe nkamukinisha. Nimba ibyo bisobanuye icyo, wenda mwe murabyumva, ngiye mba numvisha bivuga gutyo, mwe muri inzobere. Me veían tan implicada. Ababyeyi be babona ukuntu ndi kugerageza gukangura umuhungu wabo, Gracias, porque bakanshimira ngo nkunda umuhungu wabo cyane kandi ntamukunda na gato. a buscar una vía de escape. Kwishinja icyaha byatumaga numva nshaka kubatoroka ngo ngende. Bares de las afueras y me follaba al primero que me Hari igihe cyageraga nijoro ngafata taxi nkajya mu kabari, nkajya kunywa inzoga kugira ngo nikuremo umugabo wanjye. encontraba en la barra. Buri muntu wese duhuriye mu kabari nkasambana nawe. Jardineros, Turashize. carteros, uno le Wumva amagambo. vía de escape. Amagambo y'umugore kubera kwanga umugabo we cyane. Sí, a los bares de las Nafataga taxi nkajya mu kabari, Primero que me encontré. buri muntu wese duhuye bwa mbere nkaryamana nawe. Jardineros, carteros, Yaba ari ukora muri jardin, Pista. yaba ari ukora amashanyarazi, yaba ari umugore, yaba ari umusaza, uwo mbonye wese naryamanaga nawe. Espiral de autodestrucción de la que Urakomeza ukamera gutyo, ukagenda wiyandarika cyane ngo uzi kuri kugerageza kwikuramo umugabo wawe no kumubabaza, ariko ngo ntabwo uba uzi kuri kwirimbura. hasta que te dejas comer las tetas en una hormigonera. Mpaka umunsi noneho uryamanye n'umuntu mukaryamanira mu ngorofani. En la cabina del camión, quiero decir. Nako muri boot y'imodoka. Cuando nos pilló el capataz, Baradufashe turi muri boot y'imodoka. que había tocado fondo. Nibwo namenye ko nsebye cyane. Y fue justo cuando me llamaron para entrar en el búnker, así que salí huyendo. Uwo munsi nibwo bahise bampamagara ngo ninze mu buvumo, kuko n'ubundi twari twamaze guseba, ibyanjye bigiye kujya hanze, nahise nza mu buvumo. Pensando en el suicidio. Namaze iminsi mpanga kwiyahura. Uri kumva? Ariko umugore yabanye n'umugabo we ageraho yumva aramwanze, atangira kwiyandarika akaryamana n'uwabonye bose ngahima umugabo we cyangwa se arebe ko yamwikuramo burundu yiha ibyishimo, akumva ko buriya bijya bibaho umugore akiyandarika cyane ngo nibwo ari buze kuba nawe nk'aba bana biyandarika, yumve yongeye kugira amahoro. Ariko ngo nibyo ahubwo byatumye yenda kwiyahura ubwo yageraga mu buvumo, kuko yari ari kubona ko ari kwirimbura we ubwo ari kwiyangiza, nta muntu ari guhima. O el apocalipsis. Imperuka yarantabaye. Dore ubu ngubu imperuka yarabaye, turi munsi y'ubuvumo. Ku isi nari imaze guseba pe, nari narataye ibaba. Pues para tanto.